ngo kirazira kwambura umugabo icyo arimo kunyweramo maze ukagikubita hasi ukakimena. Ibyo ntabwo bizashoboka, ngo bizakuzanira akaga gakomeye iza gutigeza utekereza mu buryo budasanzwe. Mwaramutse, tariki 8 z'ukwezi kwa karindwi mwaka 2026. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Kongo cyitwa FARDC kifatanije na FDNB, ingabo z'igihugu cy'u Burundi ndetse na Wazalendo n'abacancuro bakorana ku mirongo y'imbere ku rugamba bamaze iminsi barwanira muri Kivu y'Amajyepfo, ariko M23 yakoze ibishoboka byose ngo ibambura agace ka Mulema ndetse bamanukane mpaka bageze mu mujyi wa Baraka nyirizina, agace k'ingenzi cyane. FARDC yongeye kwerekana neza ngo kishoboye, irimo kubwira M23 ururimi rw'intambara yuko nimba nta guhagarika ibitero nk'ivyo ngivyo bagiye gusobanukirwa neza uko umututu w'imbunda wa FARDC umeze, ndetse no kumenya neza ibikoresho FARDC maze iminsi izanye aburuhu rwera barimo gukorana byose. M23 ngiye kubiryoherwa, igiye kumenya neza igisobanuro cy'intambara. FARDC yapanze mu buryo bwuzuye amayeri ngizakoresha kugira yongere yisubize Minembwe n'ibice byose bikikije byafashwe na M23. ngo iminsi iba myinshi ari kumwe waza ugahindura byose cyangwa se ugahinyura byose mu mirongo y'imbere ku rugamba, impinduka zikavuka. Nicyo kirimo kuvugwa kuri ubu ngubu, ndetse nicyo kiri kwemezwa cyane kigiye gukorwa n'igihugu cya Repubulika ya Kongo. Igisirikare cya leta ya Kongo ngo giye gutunganya imitegekere y'uru rugamba, kigiye gukora ibishoboka byose bahindure icyitwa urugamba maze batere koko birangire bavanyemo M23. Olingate uzange cyangwa se uzemere, FARDC ngo ifite ubushobozi bwinshi cyane kandi bwatangiye gukorwaho. Niyo mpamvu ibisa nk'ibi ngibi byabaye mu gice cya Mulema n'ibiki ndabikubwira byose uko zakabaye nkuko byatangaje. Atari izo gusa ariko nanone yitwa Freddy Kaniki, umuyobozi wa Twirwaneho, umwe mu bagize AFC M23 Twirwaneho, yasuye Minembwe ndetse asura ibice byinshi bya Minembwe, avuga yuko gahunda ari ugukomeza gutera bakagira Kinshasa. Ni nyuma yuko ageze Minembwe aho bamaze gutangaza ko amaze kwigarurira ibice byinshi byaho, harimo na Pwezelo. Umutekano ari wose cyane ukuri Minembwe, ngo abaturage bamerewe neza. Kugera kwa Kaniki muri iki cyerekezo ndetse na Bwana Semata Mashara nyonye gushimangira cyane ko AFC/M23 iri muri gahunda yo kwiziza abaturage umutekano no kubabwira ko nta kabuza FARDC itazongera kugaruka muri ako karere, ngo nta hantu ishobora kuzatoborera ngo inyure ize kongera gutera umutekano muke muri Minembwe, ngo igihe cyarashize cyararangiye. Hanyuma amagambo yavuzwe na Kaniki turayagaruka yose ko yakabaye. Bitari byo gusa, nanone M23 biravuga ko yageze Kipupu mu rwego ruremereye cyane, cyangwa se mu cyo twakwita igitero cy'ingenzi, igitero gikomeye, aho M23 ikomeje kugenda yegera ibice birimo FARDC ndetse na Wazalendo, kandi bizagaragara neza cyane ko nkuko byari kugendana mbere hose, ngo M23 yari izi neza ko abo banzi b'umutekano w'amahoro ba Kongo aribo FARDC, nubwo Kongo ivuga ko aricyo gishinzwe kurinda igihugu cya Kongo, ngo bari bazi neza ko ibice nk'ibingi bazagenda bibambura kamwe ko kandi. Niyo mpamvu ngo bari muri Kipupu kandi bakomeza gukora ibishoboka byose. Uranyemera byose nze mbigarukaho. Hanyuma harabarurwa bagera kuri 50 Mwenga bamaze kwicwa na za bombe biraswa n'impande ziri guhangana, atari Mwenga gusa ahubwo muri Fizi muri rusange akomeje kubera umututu w'imbunda cyangwa se urugamba muri rusange. Jewe Domungu wa Kamanzi, reka nze tubigemo kamwe ku kandi. Wowe Rwande, ikaze cyane ku musozo. Byongera kugaragara neza cyane ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kongera imbaraga mu bikorwa byayo
ngize ihagarike M23 twirwaneho ubyange bikunde bagomba kuyisubiza inyuma. M23 ngiririwe ntiraye, ivyo yakoze yarabikoze, uduce yafashe yaradufashe, utundi two ngivane y'amaso nayo, ariko iti barababeshye basha tuvane y'amaso nkandesi binyuze mu yenzira nindura tukutuma duhagarika imbaraga zacu zo kurwana. Ibice byo muri Kivu y'Amajyepfo nivyo bikomeje guhanganirwamo cyane. Twirwaneho AFC/M23 ravuga yuko bagifite Praizero centre bakigenzura ahito bya FARDC na Wazalendo Burundi biri mu gace ka Mulima, bagerageza gufata Praizero, Mikenge ndetse na Minembwe. Mulima ku itariki 6 z'ukwezi kwa karindwi yijyavuze ko mu 23 yayifashe, gusa bayivanyemo nk'ubufindo yakandagiyemo, ariko ntiyahamamo ntiyakomeza gutindamo, bamera nk'abakandagiye ibikaravzaka. FARDC ibasubiza inyuma. Mulima FARDC n'abarundi bayikuramo aturutse muri axe 3. Axe ya mbere ituruka muri Uvira, axe ya kabiri ituruka kuri Tanganyika, na axe ya gatatu ituruka hepfo gato hafi y'agace ka Lukenya. Muri rusange bazamura abasikali babo ngo bakumire M23 kuba yakongera ibitero zabo ngo zerekeze muri Kivu y'Amajyepfo, Baraka na Fizi. Urugamba rwo rutangiye muri Murema, ngicyo FARDC rwifuzaho nuko rwakongera kubaha Praizero. Ndakwereka uburyo Praizero iteye naho iherereye dukoresheje amashusho cyangwa se ikarta. Imirwano yavuzwe kandi kuri Rugezi kuwihene mu Majyepfo y'Iburasirazuba bwa Minembwe, hagati ya Twirwaneho AFC M23 ngo na Red Tabara bari kurwanya FARDC na Wazalendo. Kugeza ubu Fizi na Baraka byo biracyari mu bugenzuzi bwa FARDC, nubwo mva ko imirwano ikomeje kuba mu bice byinshi byegereye utwo duce. Mu 23 Twirwaneho bahamya neza cyane ko nabo impamvu badahagarika ibitero ngo bemereye kuvirira urugamba ari ubugome ngo FARDC itikorera abaturage ba civil, uburyo ngo M23 ikikora gikomeye cyane kurenza ibindi nukumenya neza nimba kurinda aba civil biraza koroha. Ubu rero bisa naho byatangiye gusubirwa kuno cyane, na cyane nuko FARDC ibice wavuga ngo byari strategique, ibice byari ingenzi cyane kuri M23 batangiye kugenda babyisubiza aba FARDC, nk'ubwo kwisubiza agace ka Mulema ndetse no guhangana na M23 mu gice cy'uburengerazuba bw'agace ka Fizi. Byongera nanone guhindura uburyo bw'imirwanire, kandi byongera kugaragaza neza cyane uburyo FARDC nayifuza cyane uduce twose cyo muri M23 nubwo M23 yo itabikozwa. Reka turebe hanga ku ikarita, ndagira ngo uyitegereze inguni turaza kugarukaho. Iyi ni Mikenge, gace na ka Mikenge bivuga ko kafashwe na M23 bagakomeza hano muri Lwisankuku, bagatera hafi ya Minembwe Praizero. Muri gutera Praizero bagahita bambuka hirya gatoya bashaka gufata Mulima. Ireba hano Mulima iherereye nayo kuvuga ko FARDC ikuramo urugamba rudasanzwe. Mulima iri hafi ya Rumanya na Kitsura wirekeza muri Baraka. Muri make ni hafi ya kilometero ujya kuri 40 uturutse Mulima ugana Baraka, hanyuma ikaba 20 uturutse Mulima ugana Fizi. Ariko ribazanza nakubwiraga uturutse mu gace ka Lusamambo cyangwa se agace nyirizina ka Lusambo Mukezi, mu gice kigana muri Uvila ukakina munsi gato ya Nundu witugana indani muri Mulima, hanyuma uturutse nanone kuri Buku Lubumba ujya ku cyaga Tanganyika urazamuka kagera muri Mulima, uvuye Baraka ukanyura none Rumanya uhitugera muri Mulima. Ibi rero bivuga yuko aribwo buryo FARDC irimo gukoresha izamura abasikari bayo bari gutuka Baraka, abandi bakava ku muhora cyangwa se ku cyambu gituka kuri Tanganyika bakazamuka berekeza indani muri Mulima. Anga muri Mulima rero urabona ko hateganye na Praizero. Iniyo Praizero irangaha ngo niho bari gukoresha, ndavuga FARDC bakoresha kano gace ka Mulima ngo ariko bakisubiza Praizero bahitambuka muri Minembwe na Lwisankuku uduce batakaje. Gusa Kitsura Mukela akavuga bimwe mu bitero za M23 byanyuze mu gice cyo hino hafi ya Kivumu batera mu gice cya Kitsura, ariko ntago ari bitero zo kubutaka, ni bitero by'ibunda za rutura na za drone. Ariko FARDC ikakomeza guhamya neza cyane ko ibindi bice byose ikibigenzura. Ngo wavuga mu duce twa Mukera, Murenga, Itota, Fizi, Simbi, Baraka, Rumanya, two duce twose tugenzurwa na FARDC ku buryo M23 itamenya neza uko ibintu byifashe, nubwo bagerageza gukora bate ngo ntibishoboka cyane kuzavana FARDC mu myanya yayo
FARDC yiyemeje kurwana kandi izi neza ko uwihanganye nawe atoroshye ari umwihanduza cyo agomba kurwanira uburenganzira ngo bwe hasi ejuru. Hari Ramphol yaturutse muri Tanganyika ivuga ko yavaga Kalemi igera muri Baraka izamurwa mu gice cya Mukolowe ariko yerekeza muri Mulima. Amakuru akemeza ko ari ikoresho by'imisada ndetse n'abasikari batari bakeya bazamutse berekeza muri karere ku isaha y'isa 10 za nimugoroba tariki 7 z'ukwezi kwa karindwi. Bivuga ko bari bagiye gutanga Ramphol kuri bagenzi babo bari muri Mulema. Mu gihe Baraka yo ikomeje kugutwa n'inguni nyinshi cyangwa se na position nyinshi zirimo Ibrufors na Special na Saripanwal biteguye gukorana kugira ngo warinde Baraka gutakara kwayo egale gutakara kwa Fizi, kandi gutakara kwa Fizi egale gutakara kwa Kalemi Lubumbashi Katanga hose gahita hafatwa na 23. Ibyo rero nibyo batifuza ko ibyo bikino byo byagira mu intambara bikajya mu maboko ya adversaire bo bahanganiye ku mirongo y'imbere ku gamba FARDC na M23. Yitwa Freddy Kaniki yasuye Minembwe nyuma ko President avuga ko yagenzura, avuga ko ariko ibitero biraza gukomeza mpaka bikagira Kinshasa. President Maire Petri Rwanda Dr Freddy Kaniki yakoze uruzinduko rw'umunsi umwe kuva ku wa mbere kugeza kwa kabiri Iminembwe na President. Muri uruzinduko yagiye guhura n'abaturage bagaragaye n'abakomunikajwe n'ibisasu n'abandi no guhumuriza ababuza babo muri ivyo bisasu ngo byatewe n'ingabo za FARDC za Kinshasa. Mu gitondo cyo kuwa kabiri imbere yo kuva muri ako gace Dr Kaniki yashimangiye ko ari ngombwa kurinda abaturage baba civil abo abona ko ari abahotewe na genocide ibera mwibanga cyangwa se korwa mwibanga kozwe n'ubutegetsi bwa Tshisekedi. Kubwizo rero ni ngombwa komeza kurinda aba civil kugira ngo ibyi genocide bidakomeza kubambura ubuzima, nko guhamya neza cyane ko FARDC idakomba kwemererwa kongera kugaruka mu bice M23 igenzura, kuko ngo icyo bazi kuri FARDC nta kindi usibye ubwicanyi bwibasira inzirakarengane. Izo rero kuri Kaniki ngo ni igomba guhagarikwa burundu. Muri make ubwo FARDC Wazalendo bagomba guhagarikwa mu bikorwa zabo ku buryo nta terambere rindi bashobora kuzageraho ku mirongo y'imbere ku rugamba, ubwo bazumve neza ko urugamba rwabakiye. Hanyuma amakuru yatanzwe agaragaza ko ibindiro vya mbere vya FARDC bitangira kuri Mukela, mu gihe kwa Mulima hari mu birindo bikomeje kuburaswaho kenshi atabayeho abarwanyi batwirwa cyangwa se ingabo zihuriyeho za guverinoma ya Congo, ngo muri ako gace haba hari mumwe urimo kwagenzura. Gusa kuri ubu ngubu aracyagoranye cyane, nubwo FARDC ivuga ko yagenzura ibitero biri gutuka kuri 23 birahagera, nkuko nayo kuva n'ibitero ishaka gufungura amarembo yinjira Poezero. Bivuze ngo Mulema karacyara agace kari strategique kandi kari agace ko kurwanirwa cyane Rie de Campa. Rero FARDC ngigomba gucana maremare mu gine 23 negomba kutemera ko FARDC ikina ku muzimbika yinjirana, bose nguni zose zigapanura zikareba na ingwe utsinze undi akamutsinda kubw'imbaraga. Hanyuma muri Kipupu haravugwa iki? Mu gice kigana Kipupu haravugwa ko M23 agezeyo. Intare zageze Kipupu mu mujyi mukuru w'abantu witwa izina rye cyangwa se iyo jambo rya Kipupu. Ako gace nako kigaruriwe bikomeye cyane na FS23. Abasikari ba FARDC Wazalendo FDNB na Chanchuro na FDLR bari basubiyemo yo nyuma y'intambara ya Mikenge ya mbere ya Mikenge ku ya mbere batangiye guhunga kuva nimugoroba uko wa mbere banyura mu misozi miremire ya Itombwe mu gace ka Mwenga mbere yo kugera mu nkombe z'icyaga cya Tanganyika kugira ngo bahure n'abaturutse Kalemi. FARDC barahunze ku buryo budasanzwe nyuma gutinya umututu w'imbunda wa 23. Nyuma gufata Kipupu ingabo za FS23 rwaneho ngo zishobora kugira kunzira igana ikabambale muri Maniema ndetse na Kalemi mu ntara ya Tanganyika. Kipupu kugira ngo M23 igarurire nk'uko bivuga ko ku ngoro tariki 7 ku isa 11 ariho ako gace kagezwemo n'abasikari ba M23 nyuma urugendo runini rwo kwirukana FARDC na Wazalendo. Aka gace kagiye mu duce bagenzura kandi na gace ka strategique, nubwo FARDC bari bemeje ko bagomba kurinda umutekano umwanzi kazabaca muri humye akabinjana mpaka kabasangana Kindu. Hanyuma nkuko bigarukaho nanone M23 nayihamya neza cyane ko ifite ikirwanira cyumvikana.
gusa ariko ubu haraburwa abasivili bamaze gupfa. Abasivili barenga 50 baguye mu bitero by'ibisasu mu gace ka Fizi mu Kivu y'Amajyepfo mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri. Abaguye muri ivyo bitero barimo abagore n'abana, abanyeshuri bakuye mu mashuri ndetse n'abakozi bakora ibikorwa by'ubutabazi ngo bishwe byose ku bugenzi bwa M23, niko FARDC ivuga. Ibisasu byatangiye mu zumweru bibiri bishize kandi tumaze kubara abantu barenga 50 bapfuye. Ibikorwa remezo by'imihanda n'ubuzima byabo byarasenyutse, imirimo yaraciwe n'amatungo yaratwitswe. Iki kibazo kimaze gutuma abaturage benshi bava mu byabo. Yabitangaje mu ijambo ryeje ku itangazamakuru ryo kuwa gatandatu Nyakanga 2026, hamya neza cyane ko bari gukurikirana buri kintu cyose. Arasaba umuryango mpuzamahanga gukora ibyihutirwa kugira ngo uhagarike ubugizi bwa nabi muri Fizi. Yiza kwibuka ko mu cyumweru gishize ingabo za Repubulika ya Kongo n'inyeshyamba z'M23 zarwanye kugeza umujyi wa Minembwe, birukanyemo FARDC kandi bigaragara neza cyane ko hakoreshwa imbaraga zasanzwe z'umurengera kugira icyo kigerweho. Turebere hamwe ibikomeje kwavugwa kuri terre urubuga bw'imirwano ikibuga cya Curamye. Kuri terre urubuga bw'imirwano ikibuga cya Curamye nyuma ko 23 yagishomirishije kuri FARDC nayo yongeye kwikerekeza kuri 23 bati erega nta mwana usyajya ku mugezi mw'abana mwe murumva mwarwanye igihugu mukagitsinda. Igihugu si cana, igihugu ni igihugu ntagaraga fuka imvugo rimwe, igihugu ntagaraga tobero barababeshye n'ababashutse, mwaribeshye mwebwe ubwanyu mwumva yuko muzarwanya leta mukayitsinda. Impossible, ngibidashoboka. Ainya nyamara ayo 23 nayo iti barabashutse ahubwo ari mwebwe. Mu gihe dufite impamvu zumvikana turwanya leta idatanga uburenganzira ku basivile b'abanyamurenge abatutsi muri Repubulika ya Kongo, iyi leta tuyitsinda nkaho yambaye ingutiya mu mutwe tugakubita tutababarira. Byagenze gute? Tujye gusoma ibyanditswe cy'amakuru cyitwa Tasama RDC Info, ariko by'umwihariko tugaruka kuri operation nyirizina nkubwira uko yagenze nubwo kino kinyamakuru aricyo cyanditse. Cyagize kiti umujyi wa Baraka n'icyicaro gikuru cy'agace ka Fizi bikomeje gutuza nubwo inyeshyamba za M23 n'abafatanyabikorwa bazo babivugaho byinshi. Ni nyuma y'amakuru yakwemereje gukwirakwira kuri les sociaux avuga ko Baraka yabaye tombe, avuga ko centre ya Fizi yabaye tombe. Amakuru nyirizina yavuzwe kenshi agaragaza neza ko agace kari kwigarurirwa na M23, gusa bikaza kugaragara neza ko atari impamo agace gateye mugenzuzi ka M23 nkuko byari byavuzwe. M23 bigaragara neza ko itigeze ibona uburyo bwo kugenzura aka karere, ahubwo bigahamywa neza ko aka karere kari mu bugenzuzi bwa FARDC y'ubwayo ari ifite uko igenzura aka gace. Ubu rero bisa naho byongeye guhindura isura. FARDC itangaza yuko umujyi wa Baraka ubwawo n'ibice biwukikije ituze ari ryose FARDC na FDNB Wazalendo bari kugenzura uyu mujyi neza cyane ku isuku, ngo nta M23 bapfa kuwugezamo ibirenge ngaje kwigarurira. FARDC iragenzura nanone agace ka Mulima, ndaje mubwiriza operation yabo. N'izindi ngabo nyinshi ziri kugenzura uduce tw'uburengerazuba mu gice cya Mutambala mu itsinda rya Bisilocha mu gace ka Fizi hafi ya Prezelo, mu itsinda rya Basiri Mukinji ni mu gace nanone ka Itombwe mu gace ka Mwenga. Dukurikije amakuru atangwa n'abantu bizewe bajya kuri batatu nuko ingabo za FARDC zirimo gukora umukandara uri munsi ya kilometero 25 uvuye kuri Prezelo neza basa nk'abari gushyira urukuta rutangira M23 ngitabona urwinjiro rubajyana nanone muri Baraka, ariko FARDC umugambi ifite ari ukwisubiza Prezelo Réa stratégique, agace k'ingenzi cyane. Imbunda zakozweho, ibifaru bya rutura byakozweho. Byagenze gute? Ku isaha y'isa 3 za mu gitondo tariki 7 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2026 mu gace ka Mulima batunguwe n'ibisasu biremere cyane ba M23 birumvikana, batunguwe na FARDC ndetse na FDNB babagabyeho ibitero byinshi basa naho bashaka kubahima. Ni nyuma ko M23 yari yagaragaje neza ko ifite icyizere cyo gukomeza gukabita bamanuka Mulima burya yose ntabwo ari ifitwe na M23. Igice cy'amajyepfo ashyira uburasirazuba n'igice gishyira uburengerazuba kirimo Wazalendo, FDNB ndetse na FARDC, ku buryo bakomeje gukoresha imbaraga zabo zishoboka zose kugira ngo baburize izi mbaraga za M23 kuba zabona uburyo bwo gutsinda cyangwa se gukora ibitero muri cya cyerekezo
kigana muri kara karere ka Murima cyangwa se ubambanuka bajya muri Baraka. FARDC rero ndetse na FDNB bamaze kubona neza yuko hari igikorwa kiri gushakwa na M23 kandi M23 gamya neza ko ititeguye kwemera ako gasuzuguro, nayo ikavuga ko ishaka kwigarura ako karere. Byahise bituma FARDC itegura icyo twakita comeback, kuzana imbaraga zidasanzwe. Abasirikali benshi ba FARDC batangiye gusuka ibisasu kuri M23. M23 igira ngo nutero shuma twa Wazalendo, kumba bacancuro FARDC abarundi bari bipanze neza ku buryo buremereye, barasa mu gice nyirizina cya Murima bayesuye nk'amakuru aturuka ku ruhande rwa FARDC na Wazalendo bivuga. Birangira hagenzurwa na FARDC ku isaha y'isa 7 za kumanywa mu buryo bwuzuye. FARDC ngirigenzura Murima, yego Murima tombe cyangwa se Murima récupéré nko FARDC ibivuga. Gusa M23 nayo nubwo yahavuye nabwo igeze igaragaza ko igiye kuvirira kongera kwisubiza ku karere, irakoresha ngo imbaraga nanone zasanzwe kugira ngo yongere isubize icyubahiro imbere ya FARDC ndetse n'abayishyigikira. Ubwo no kuvuga ngo barimo abarundi, barimo abacancuro, bakabamo ndetse na Wazalendo. Kurya aka gace ka Murima kongera gusubira mu biganza za M23. Nubwo FARDC ariko bivuga yuko yatakaje ako karere cyangwa se yatakaje izo byerekezo, M23 gakoresha nayo ibishoboka byose kugira ngo ikomeje kugira icyubahiro muri ako gace. Haravugwa impinduka nyinshi cyane kuri terrain, haravugwa uburyo bwinshi cyane bw'imirwanire. Nk'ubu FARDC iravuga ko mu kwagaba ibitero yibasiriye position eshatu ndetse ngahakiyahicira abasirikare ba M23 bajya kuri 6. Mu gihe kandi rwa M23 rutemeza ayo makuru, ahubwo rukavuga yuko rwo rwafashe ikoresho bya gisirikare bya FARDC mu gice cy'Uburasirazuba ushyira Murima, aho bafashe RPG eshatu ndetse na AK47. Ayo makuru yombi ku mpande zombi ntago agenzuwe neza ku buryo wakemeza iki cyangwa se kiriya ngo uvuge ngo ivuga na M23 nivyo byo cyangwa se ivuga na FARDC nivyo byo. Gusa ariko ikiri cyo nge nawe twemeza ni kimwe, nuko agace ka Murima kabiri mu rugamba rutoroshye. FARDC ivuga ko kwagenzura M23 bayigije inyuma nkuko bigarukaho ni iki kinyamakuru Tazama. Ku yindi ngingo ivuga inyeshyamba zatwirwaneho ngo Red Tabara na FC23 bose ngo bafatanije ingabo z'u Rwanda ngo ntibaratsinda ingabo za Repubulika za Congo ku butaka. Niki kinyamakuru cyanditse bati ni ikibazo cy'ibitero bikomeye by'indege za pilote z'u Rwanda zikomeje guhungabanya mirongo y'ubwirinzi ya FARDC. Ingabo za Congo zirimo zisubira mu myanya yazo y'agateganyo mu gihe zitegereje kugenzura neza ikirere cyazo no guhindura imiterere yako gace, nkuko société civile irimo guhumuriza abaturage. Barimo kuvuga yuko ibitero bimaze iminsi biri kuba atari ibitero wavuga ngo bifite imbaraga zo ku butaka, ngahubwo ari ibitero zo mu kirere drones, indege za pilote za M23 arizo zakoze umurimo udasanzwe kuri FARDC, maze bigatuma FARDC igira uburyo budahamye bwo kugenzura ikirere. Ngarika abasirikari ba FARDC bari gusubira ku mirongo y'imbere ku rugamba. Hari amakuru yabanje gutangazwa ariko adafitiwe gihamya cyanya cyo kuko FARDC itigeze itora iryo tangazo, ariko barimo abanyamakuru ba Batubenga bari bavuze yuko ubuyobozi bukuru bwa gisirikari bwa Regime 33 bwasabye abasirikari bose ba FARDC ndetse n'itegeko ryaturutse i Bujumbura kwa General Neva bwa FDNB ko bagomba guhagarara bwuma bagafunga inguni zose guhera Murima ndetse bagareba n'uburyo basubira gufata Pwezero kuko badashaka ko M23 igera muri Baraka. Ibi ngibi byabangamira Burundi bikabangamira na Congo mu gice cya Tanganyika ndetse n'ara ya Maniema, ngo ari uburyo bwose bushoboka. Uribuka ko ku mugoro wa tariki 6 z'ukwezi kwa 7 twumvisha amakuru avuga yuko mu nzira igana muri Kindu harimo abasirikari benshi ba FARDC bamaze kwagezwa ngo barindira nzira y'ihuriro cyangwa se iriya uriya muhanda uhurijwemo n'imihanda myinshi itutse mu bice bitandukanye vyerekeza epfo kugira ngo bakumire M23 kwita kinjira mu zindi ntara. Ni nako rero bavuze ko n'izindi access zose batagomba kwemera ko M23 yongera gutera imbere, bagomba kurinda n'imbaraga zose maze ugasuzuma M23. Niyo mpamvu bivuga yuko ngo utu duce twose FARDC ijye kunya ngo kwikorera utuntu twayo ikagaragaza neza ko ari igisirikari cy'imbaraga, igisirikari cy'igihugu apagna inyeshyamba, ahubwo igisirikari gishyigikiwe n'ubutegetsi bwa Tshisekedi Chilombo. Igisirikari cyawe byose kugira ngo gitsinde iyi ntambara kigomba no kugaragaza cyane cyane ubwo budasa ku mirongo y'imbere ku rugamba, apana gutsinda gusa ahubwo no kugarura uduce twose twigaruriwe na M23. Ikaba ariyo ntego nyamukuru FARDC igomba kugenderaho, apana ngo kudigadiga batinya M23. Ibyo ngibyo ngo bigomba gusigara inyuma bagakomeza
ku mirongo y'imbere ku rugamba batsinda urwo rugamba mu buryo bw'imbaraga. Hanyuma rero dukomeje n'amakuru iri kuvugwa, abakomeza bagira bati nk'uko societe civile ibivuga, ingabo za Kongo zikomeje kwimakaza umutekano wo kurinda no kurengera abaturage nk'uko bigaragazwa n'ingendo zagaragaye ku rugamba mu mujyi wa Baraka no mu gace ka Fizi, nk'uko bivugwa n'umurwanashyaka wo mu mutwe w'abaturage bo muri ako gace cyangwa se muri societe civile, wavuze yuko FARDC yakomeje kwimura ibikoresho byinshi n'abasirikari mu bice bitandukanye bya Baraka, Fizi, kugira ngo bakumire nyine M23. Ibyo twitumaze kubivugaho ko ubwo buryo burimo gukorwa cyane cyane bakoresheje amayeri yo gucunga neza imirongo umwanzi yanyuramo, kugira ngo badaha urwaho umwanzi akabinjirana akabasanga muri Baraka indani ndetse no mu tundi turere. Ari mpamvu bongeye gukusanya ibikoresho bya gisirikari, abasirikari benshi ba FARDC bakajya ku mirongo y'imbere ku rugamba kugira ngo bahangane bikomeye na M23. Ibi bisobanuye iki? Bisobanuye neza ko FARDC irimo guteganya gukomeza urugamba umutsi w'intambara, apana gutsinda gusa, ahubwo bagomba gukomeza ndetse kugira ngo bahaye isomo M23 ku buryo bw'imena cyangwa ku buryo budasanzwe. Bakomeza bagira bati umuryango umwe wa societe civile uri gutera inkunga President Tshisekedi kugira ngo haboneke igisubizo cyihutirwa mbere yuko bitinda. Kuri uyu muryango hazaza h'icyahoze Ali Katanga Nkuru ndetse na Repubulika yose bizaterwa n'iherezo ry'imijyi ya Baraka na Fizi. Uyu muryango w'abaturage urasaba abayobozi ba politiki n'igisirikare gukoresha uko byose kugira ngo haboneke igisubizo ku makosa yagaragaye ahariho hose. Muri make, societe civile yo muri kara karere iravuga iti if you are lazy, niba mubaye abanebwe, if you haven't power, niba mudafite imbaraga, maze Fizi na Baraka zikavamo, muhebe Lubumbashi, muhebe Katanga, muhebe Kindu, Grand Katanga yose yarahita itakara. M23 nayo ibizi neza, ndetse Colonel Nangaye Bello yarangije kwemeza yuko urugamba rwerekeje mu gice cya Kalemi ndetse na Kindu ariho bashyize umutima ngo bajye kwigarurira, kandi abo ni mu ntara ya Tanganyika ndetse na Maniema. Ubwibyo rero nabo bazi neza ko urugamba rwo gutsinda Fizi na Baraka ariko rugamba rwa nyuma rwo kwigarurira ibice bindi byose bisigaye. Hanyuma Fizi na Baraka mugenda none M23 baba yikubitiyemo bakayambura uduce twose irimo bakongera kwizamukana, nubundi birabisubiye urudubi. M23 iraba yarishimye by'akanya gato itaratsinda. Ari nacyo rero FARDC ibwirwa na societe civile ngo bakore ibishoboka byose, bakoresha imbaraga zose zikomeye, barebe yuko bakigarurira utwo duce twose, cyangwa se bakoresha uburyo bwose bw'imbaraga bakareba ko izi nzira bataza kuzihomberamo ku rwego ruremereye, cyangwa se bataza kuburira no icyo bari bariyemeje. Urugero, societe civile avuga iti twebwe tukomeza kuba amakuru yo ku mirongo y'imbere duhabwa n'abaturage, namwe ariko Kongo abanyapolitiki basirikari mutanga ibishoboka byose ku basirikari kugira ngo hirindwe amakosa tuzi yamaze iminsi arimo gukorwa. Amakosa yakozwe cyane yatumye M23 ifata uduce twinshi, nk'ubu tuba twararangije gufata Minembwe, none dore amakosa mwakoze cyangwa se yakozwe nk'igisirikari. Mutanga ibikoresho byose bifatika kugira ngo ayo makosa yirindwe, hanyuma urugamba rukomeze, insinzi tube tuyifite mu biganza. Ibi ngibi bigasa nk'aho ari byo hamagarira leta ya Kongo gukora bihuse kugira ngo batsinde M23. Societe civile kavuga yuko badakwiriye gukengeshanya cyangwa se gutindiganya gutanga ibishoboka byose ku mirongo y'imbere ku rugamba, ngo FARDC, FDNB, Wazalendo bishyure cyangwa se batanga igisubizo cya nyacyo cya gisirikari ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ari nazo bavuga yuko bikwiriye, ari nabyo byavamo igisubizo cyiza cyane mu miterere y'iyi ntambara, cyangwa se cyavamo igisubizo cyiza cyane ku kurwanya uru rugamba ndetse no kurutsinda. Kurwana ni kimwe, gutsinda ni ikindi. FARDC yirinda amakosa ngo izatsinde intambara. Hanyuma rero tukivuga kuri ibyo ngibyo bya FARDC ndetse na Wazalendo, societe civile isabira inkunga. Ku rundi ruhande, imidugudu 3 yo muri Minembwe yafashwe na FARDC yongeye kuri Koroza. M23 ntabwo yemera ko ari umudugudu yatakaje. FARDC nayo iravuga iti barababeshye, none se twe turimo kuvuga ibyo tutakoze, twarabikoze, twabambuye imidugudu. Uno turimo kwagenzura urugamba rwo muri Kivu y'Amajyepfo mu cyerekezo cya Fizi ruri mu biganza bya FARDC, ahubwo mwebwe ntimuzi bizaribyo. Byagenze gute? Byavuzwe gute? Radio Okapi yagize iti
ingabo za Kongo zemeje ko zongeye gufata imidugudu 3 mu gace ka Fizi, uduce twahoze twari twigaruriwe n'inyeshyamba za Twirwaneho. Iyi ntambwe ni ingaruka z'imirwano yabereye muri ako gace hagati ya FARDC na Twirwaneho bashyigikiwe n'abafatanyabikorwa babo mu duce twinshi dukikije Minembwe kuri Kivu y'Amajyepfo. Nkuko Radio Okapi komeza bivuga bati muri icyo gihe kandi cyangwa se muri icyo gihe kandi ingabo zatangaje ko zivuye zavanye ingabo za M23 cyangwa se M23 k'ubutaka, nkuko byatangajwe n'umuvugizi wa Operation Sokora kabiri muri Kivu y'Amajyepfo Lieutenant Regan Mbuyi. Imidugudu yongeye kwigarurirwa na FARDC ni Kashamata, Wihene na Kimete. Yasobanuye ko muri iyo mirwano inyeshyamba zatuwe gusubira inyuma zerekeza Rugezi ndetse nabigaragara mu majyepfo ya Minembwe. Uyu mupolisi yemeje cyangwa umusikari yemeje ko FARDC komeje kwiyemeza kugarura ubutegetsi bwa leta mu gihugu hose, n'ivyo bice bye byafashwe na M23 batagomba komeza kwemera ko M23 bikoreramo, bagomba koresha imbaraga zose bishoboka M23 gakurwamo zihuse cyane. Ibi byemejwe na Vice Guverneur wa Kivu y'Amajyepfo Jacques Elakano mu nama y'umutekano yabereye kuri wa mbere Uvira. Yahakanye ibihuha bivuga ko Baraka yabaye yarageze mu maboko ya M23. Asaba abaturage gutuza no gukomeza ibikorwa zabo mu mahoro, kuko FARDC ngo n'abambari bayo bari maso kujya bakora ibishoboka byose batange amahoro. Ibi byemejwe mu gihe amakuru menshi atuka hirya no hino bivuga yuko mu gihe hafatwaga Mikenge byabaye urufunguzo rwo gufata agace ka Prezelo, byarwanyi ba M23 batazira u Rwanda kimwe n'abarwanyi ba Twirwaneho. Mu mirwano yo mu mpera z'icyumweru umuyobozi w'akarere ka Fizi yamaganye ihohoterwa ry'ikirere cya Kongo n'indege zijya pilote bavuga ko zituruka mu Rwanda, bakavuga ko ikirere cyabo cyinjiriwe n'indege zijya pilote ngo z'u Rwanda, bakazamagana rero bavuga yuko ibikorwa ari uguhenga ku burenganzira bwa Kongo, ubusugire bw'igihugu cya Kongo, ndetse bakavuga ko ari no kurenga ku mahame ya Washington. Tuvuye kuri ibyo ngibyo rero uko biri gutangazwa, tuze kuri ibi ngibi muri Walikale naho ni kocokoco piku urugamba habe ngo rwaharangira cyangwa se inambara yahagarara, ahubwo isaha ku yindi haravugwa umurwano utoroshye, haravugwa ihangana rikomeye, abarwana ni benshi mu buryo bukomeye kandi butunguranye. Utigute tema kuri tukesha inkuru kitwa twate bati kwa kabiri tekindwi Nyakanga ituze byagarutse imijenje mu gace ka Bana Kindi muri groupement ya Kishimba muri territoire ya Walikale. Umunsi umwe nyuma y'imirwano hagati y'inyeshyamba za FC23 n'ingabo za Republika ya Kongo FARDC sikiwe na Wazalendo barwaniye muri kara gace ngivumbi ratumuka we. Nkuko amakuru aturuka muri ako gace abivuga, imirwano yatangiye kuwa mbere tariki 6 Nyakanga ahagana saa 11 za mu gitondo, ubwo inyeshyamba za FC23 zaturutse Malemo mu gace ka Bashari Mokoto muri Masisi zigaba igitero ku birindiro za FARDC na Wazalendo muri Mijenje. Nego iki gitero kwari kwirukana ingabo za FARDC muri ako gace k'ingenzi wagaruke M23. Aka gace ka Mijenje nibutse ko kigeze kubamo M23 by'igihe kinini, imaze iminsi mikeya cyane ari kavuye no, ndetse byongera kugaragaza neza ko bakinyotewe no gusubira muri opposition cyangwa se muri kara gace, na cyane cyane ko gafungurira amarembo M23 kwinjira muri Walikale. Nanone tetwali bifuza gukoreramo ibikorwa bya gisirikari, nubwo Wazalendo na FARDC bababereye ibamba bati olingate mu byange cyangwa se mu byemere muje kutugaba urugamba cyangwa se igitero, muje muza mwikwije aka gace ntagara gupfa kuza kurwaniramo mu buryo bwose mwiboneye, barababeshye we bana badanganya